kibazo ufite cy'abantu bakwanze bakwangiye iki mama wabyaye yanyuma ni mama ya wambyaye yanyanze abo mu muryango wanje nako twumvikana mama wamuvyaye yaramwanze nabo mu muryango we tibanumvikana imyaka 12 None se ko nsenze nkita numva ngo amarira y'umwana nari nange gusengera bise numva ngo amarira y'iki y'umwana zanira abana batatu mu bateruzi uyu mudamu batatu ngiye kuzabyara abana batatu ariko batayimanga batatu wakomeye imana amashya ariko kandi iriba nawe si bivuze twakwiye haba abana mu izina rya Kristo Yesu twakwiye abana hari abahungu n'abakobwa aba bana ni abaheke aba bana ni abaheke aba bana ni abaheke ababyeyi nibazamure haleluya yewe pepa kita na bide pade shaka shaka sinja sasoma abakobwa mutambuke mubanguke bona babona abakobwa muri he abakobwa wayo mashi wayo mashi ebanda nikubite ebanda nikubite Thank you.
Why your machine? Why your machine? Why your machine?
Mandrambwiye ngo ningubwire ngo nubwo wagendaga wagendanaga amarozi bakuroze ariko Yesu avuganye nanjye arambwiye ngo amarozi bakuroze Yesu yakuye mu mubiri wawe niko Imana ivuganye nanjye irambwiye ngo umubiri wawe Yesu akuye mu amarozi niko Imana ivuganye nanjye kindi cyakabiri Mandrambwiye ngo arije kigera ukumva ntambara gufite kumva intege zacitse zose Yesu avuganye nanjye byaterwaga n'izo mbaraga babaga bakoze ariko Yesu avuganye nanjye arambwiye ngo akugeze umunyembaraga niko Yesu avuganye nanjye ikindi Imana ivuganye nanjye irambwiye ngo aguhaye akazi ko gukora niko ndi kumva Yesu avugana nanjye ikindi ndi kumva Yesu avugana nanjye Imana irambwiye ngo igwaye kuririmba indirimbo z'amashimwe niko ndi kumva Imana ivugana nanjye nibande bakwanze se kibazo ufite cy'abantu bakwanze bakwangiye iki mama wabyaye ni mama ya wambyaye yanyanze abo mu muryango wanje nako twumvikana mama wamubyaye yaramwanze nabo mu muryango we tibanumvikana ngiye kubona mbonogoswe no kumva ufite agahinda k'abantu bakwanze ufite agahinda ariko ndikumva Yesu avugana nanjye arambwira ngo igihe cyo kugarukirwa kirageze niko Imana ivuganye nanjye igihe cyo kongera kwitwa umwana icyo kirageze niko Imana ivuganye nanjye Igihe cyo kongera kumva ko ufite abavandimwe icyo kirageze niko Imana ivuganye nanjye Imana irambwiye ngo wageze igihe cyo kuyakira wumva ko uri wenyine nyine nta bantu muvukana nta mama naki ariko kandi bikakubabaza cyane ariko Yesu avuganye nanjye arambwira ngo akira kugarukirwa nabo mu izina rya Kristo Yesu niko ndikumva Imana ivugana nanjye ndikumva Imana ivugana nanjye ngije gutindana nawe niko Yesu abivuze Yesu aguhereza umugisha data mu izina rya Yesu Turasenze tuvuga ngo reka imbaraga zawe zigaragare muri we. Imyaka 12
none se ko nsenze nkita numva ngo amarira y'umwana nari nanjye gusengera bise numva ngo amarira y'iki y'umwana shera ari hehe ari mu kazi kucyumwe arakora turaje tumusengere kandi muri uko kumusengera nahana ari ngiye kumukurayo ngiye kugira gute ngiye kumukurayo ubundi ujye umubona bikora byumva neza urabishaka cyangwa ntago bishaka mana we mani turebera aho mani turebera tutareba wai Bateruzi uyu mudamu batatu ngiye kuzabyara abana batatu ariko batari imanga batatu wakomeye imana amashyi ariko kandi niba nawe irambira ngo no kutabyara na nyogosenge abigizemo uruhare wabyumvishe neza na nyogosenge abigizemo ite yabigizemo uruhare ariko umva uko muri myavuze ngo sinzuba muririmbye kare yavuze ngo mugihe agize icyaza kikanesha inzira zawe aravanga uzaza uco umugozi uzaboshye iki uzaboshye umutima imana irambwiye ngo ari imigozi imana icyagaguye y'amarozi niko imana ifitanye nawe kindi cya kabiri Mandi rambwiye ngo ari igihe ujye umera nk'umuntu wapfuye ukumva none urungi urazutse ukumva urazanzamutse niko numvishe Imana ivugana nanjye bijya bikubaho bijya bimbaho nijoro ukumva wapfuye ukumva wavuye mu mubiri neza akaba ubwo njya kumva nkumva shigukiye hejuru meze nk'ahantu mvuye kure arapfa yungu yarapfa kubera n'ivyo bakoze agapfa akongera akazuka Yes.
ariko twongeye dukomere imana amashimeshi cyane twongere dukomere imana amashimeshi cyane ndagukunda yesu je t'aime jesus I love you, Jesus, nagupenda sana. Yesu, je t'aime, Jesus. I love you, Jesus, nagupenda. Aliwe nagukunda, Yesu. Je t'aime, Jesus. I love you, Jesus, nagupenda sana we. Oh, aliwe. Nagukunda Yesu we Je t'aime Jesus I love you Jesus Nagupenda sana we Aliwe Nagukunda Yesu we Nagukunda Jesus I love you Jesus Nagupenda sana Nagukunda Yesu Je t'aime Jésus I love you Jesus Nagupenda sana Hanyuma Nutaye tutavuganye Kubera ko hari ibintu ndi bugutume hari ibintu mbonye ahantu ndi bugutume ku cyumweru uzazana hano twarangiza tugasenga ugenda wicari hanyuma reka hereza umutumishi muhanzi adusuze mu izina rya Kristo Yesu twageze mu batumisha abandi nibwo tutakiriye ni ku cyumweru no kwa gatatu haleluya amen dukubitiremo wa muziki manda nkubyine ho gato aho ndi nabyine umwe wa mbere ya arahuza arahuza ndagiye iyi ni ya Rosa arayizi